ariko mama ibintu uri gukora ntabwo ari byo, ntabwo abantu bose igisubizo ari uko bapfa, wanamwigisha ukanamugira uburyo wese. David wamumva, nta kindi nakubwira, gusa David yambabaje cyane, yambabaje, nawe urambabaje, ntabwo nzakubabarira. Ngiye rwose ibyo wirirwa umbwira ngo urankunda, ntabwo nkunda, ahubwo wowe wikundira amafaranga, wikundira gutoteza abantu, wikundira kugaragara neza mu bantu kandi uri umugome. Ibyo byose ngewe ndabizi, ariko nta kintu na kimwe nigeze nkora ngo ugishime, nta kintu na kimwe nashyizeho ngo ukemere. Maze gukura mama, maze kugira imyaka 23, warabura iminsi. Ubwo rero umenye ko ndi umuntu mukuru, ntabwo rwose nshyigikiye ko biriya bintu wabikomeza. Ndashaka ko hari ahantu hazima, abantu bashobora kugira ubuzima. Kubera ko wakoze subscribe ndagusuhuje kandi ngo haye ikaze kuri Yep Media. Niba nawe utarabikora ndagushimiye ko bikoze ubu. Ndagusuhuje kandi nongeye kuguha ikaze hano kuri Yep Media. Nje nkaba nitwa Tiyo Nsanze. Rero tudatinze nkaba ngiye kukubwira ibijyanye n'inkuru, amarira ndetse yewe n'intsinzi cyangwa se intsinzi mu marira. Inkuru yacu rero tugiye kuyikomeza, iki ni igice cya 5. Twahereye ku gice cya mbere tugera ku gice cya 2, igice cya 3, igice cya 4, tukarugeze ku gice cya 5. Ntabwo ndi butinde rwose, gripe yo ndacyayirwaye, nuko nyihanganira. Ndabasuhuje rero kandi mbahaye ikaze nyine, abarwayi Imana ibafashe. Gushimiye ko wakoze subscribe. Rero wibuka yuko Paul duherukana mama wari kumuhamagara, urabyibuka mama yari kumuhamagara amubwira ati Paul uri hehe, mbwira ahantu uri, mbwira ahantu herereye nze nkurebe aka kanya kandi ntukupe telefone. Paul rero uzi ko na Claire yari amaze gufunga umunwa na Dr nyine Silas cyangwa se Muzehe, yari yamufunze umunwa kubera ko yari amanutse avuga amagambo ashobora gushyirishamo Paul cyangwa se agatuma mama Paul Virginie cyangwa mukase nyine aza cyangwa se akagira amatsiko arenze y'ahantu ari. Inkuru yacu rero ikomereza ko Paul nyine yahise akupa mama we wari uri kumuhamagara cyane, maze rero arigendera abwira nyine Muzehe kumufasha nyine akamukura mu rugo maze akamujyana ku muhanda. Rero Paul nyine yasezeye kuri Claire, aramubwira ati Claire please, ntabwo nshaka ko tuvugana ibintu byinshi, gusa nyine menya ko nta kibazo, yaba Divine ndetse we na Gaston nta kibazo bafite. Ibyo bintu nibyo ngusabye, nawe utonde kandi uri ahangaha wumve yuko ahantu uri nta kintu na kimwe gishobora kugukoraho, nta ngorane, nta kibazo ushobora kugira, kandi utwizere ngiye na Muzehe, cyane cyane Muzehe nanjye, kandi ngo nzajya mboneka buri gihe cyose, turi kugira ngo turinde uburyo ndetse yewe n'ubushobozi bwawe kandi ukaguma uriho. So rero ihangane rwose, dore warutumye mama agira amatsiko akabije, ntabwo ari ngombwa rwose, wenda agira ngo utuze, turagira ngo utuze ntugire ikibazo. Ubu ngubwo ataragenda, Muzehe nyine yahise abwira Claire, abwira ndetse na Paul, arababwira ati rero iriya telefone iri hejuru, cyane cyane we Claire uba mu iyi nzu, njya mbona uyicokoza uhamagara uki, nutazaba witabwa nanjye wenda nko kwa muganga, ni ukuri ujye uyobya abantu, ubabwire indi adresse y'ahantu herereye, kubera ko uramutse ubabwiye aho uherereye, ni urugero bashobora kuba ari abantu b'abagizi ba nabi, ariko nyine uzababwire indi adresse. Amuha adresse y'ahandi azamubwira, amuha na adresse n'inzu n'ahantu iri, ashobora kuvuga mu gihe byaba bibaye ngombwa ko yumvise ko umuntu umuhamagaye atari Muzehe cyangwa se umwitabye atari Muzehe. Barakomeje rero, Paul yaragiye. Paul urumva yari ari kwirukanka cyane ngo ajye mu rugo, ajye kureba ibintu biri kuba. Urabizi ko yari yamaze kumenya ko mama yahamagaje Leonidas ndetse na Baltazar ngo bakore inama, ariko we atayirimo. Iyo nama rero ibintu bagombaga kuvugaho, ibintu bagombaga gukora byose Paul atabirimo, byari ibintu bihangayikishije Paul ku rwego rwo hejuru. Yahise afata rero iya mbere, afata imodoka aragenda ari kumwe nyine na Muzehe. Muzehe nyine yaramutwaye, aramugenda nyine amugeza ku muhanda aho yagombaga gufatira imodoka, ubundi aragaruka. Muzehe aragaruka akabwira nyine Antoinette, akamubwira nyine ko nta kintu na kimwe yakabaye agiraho ubwoba ku buryo atuma harabaho ibibazo byo guhamagara ba Gaston ndetse n'aba Divine ko ahantu bari hizewe.
bakiri aho ngaho telefone n'ubundi haruguru irasona muri etaje nyine ruguru, hejuru nyine isonye nyine Antoinette ahita abwira muzehe ati ariko telefone iri gusona sinzi rwose ikintu uko bimeze, wagenda ukareba. Ubwo muzehe yarazamutse ajya kureba nyine hejuru, uzi ko kare yari ari kuvugana na Maître Donatien, wa mugabo nyine wa musaza wari uzahana iby'impapuro zo ku muryango wa Antoine ziri n'ibiki byose. Ubwo ngubwo arazamuka asanga niwe uri kumuhamagara, niwe amubwira ati erega abantu bakomeje kuza hano sinzi ukuntu ngende bubigenze. Byari byamucanze nyine muzehe Donatien cyangwa wiyitaga Theoneste mu gihugu kindi nyine gituranye. Muzehe yamugiriye inama nyine, Silas yamugiriye inama yo kumanuka akagenda akareba abantu abari bo, ndetse yewe akamenya n'ikintu icyo nyine bamushakira nuko bimeze. Niyo nama yamugiriye, amubwira ati rwose we sohoka mu nzu ugende wumve ikintu bakubwira, uko n'ubundi kuguma mwaho ngaho ukabatesha umutwe birabarakaza, kandi urabona ko uri kumbwira ko ari abantu benshi. Ubwo wowe manuka ugenda urebe icyo bari kugushakira. Donatien nyine Maître yaramanutse nyine ajya gufungura ngo arebe abamushaka abaribo. Niko Paul nawe yari akigera mu rugo. Paul ageze mu rugo nyine asanga mama we adahari, arazenguruka inzu. Paul urumva yari afite umujinya, yari amaze kumenya yuko mama we asigaye agirana amanama na ba Leonidas na ba Balthazar atazirimo. Ntabwo yari atuje, ntiyari azi ikintu bari gupanga, cyane ko ari we wari inyuma y'ibintu byose byaba biri kuba, ari we wari wacikishije abantu bose bari bacitse nyine, harimo Claire, harimo Gaston ndetse we na Divine, nta n'abandi bantu bari bwatekereze gucika hariya kuko ntibari bubone uburyo bahatoroka. Ariko nyine byari byateje ikibazo gikomeye cyane mu mutwe wa Virginie utarizeraga umwana we cyane nyine. Ntabwo nubwo yakundaga Paul, ariko ineza Paul yumvaga n'impuhwe yumvaga ahora agirira Claire, ntabwo yabaga amwizeye. Niyo mpamvu yafashe nyine ya mbere mu guhamagara bari abagabo nyine ngo babashe kujya inama. Gusa natwe twari turamenya ikintu bari kuganiraho icyo ari cyo. Paul urasanze mama we adahari, yahise nyine azenguruka ibyumba byose aramubura, maze yigira mu cyumba cye arikingirana nyine, uko nyine yabonaga yuko nta kintu kindi ari buze kubikoraho, kandi ko mama we ubwo nyine yamugambaniye kandi yaramubeshye ko ari mu rugo atari mu rugo. Gusa nawe wibuke ko yari ari kumubwira ko ari gushaka kode ngo yohereze ku kigo cy'ishuri, ariko ari kumubeshya ari kugira ngo amenye neza ko ibintu David yari amubwiye byari byo. Maître rero ahamagaye nyine Dr Silas amubwira ko atawe muri yombi, maze nyine ubwo phone yita ivaho. Dr Silas nyine yayumvisha phone yahamagaye aritaba, maze Maître aramubwira ati rero ntawe muri yombi, baramfunze rwose, baramfunze, ntabwo nzi ikindi kuzira, ariko baramfunze. Bantu bari hano cyakora bampaye uburenganzira bwo kuza nkabwira umuntu nabasha kubwira ko mfunze. Ubwo rero ndafunze, ubyumve, ya blueprint naguhaye urebe ukuntu yikoresha ibyo igomba gukora, kandi nyine ubu ngubu ngiye baranjyanye nubwo ntazi icyo bamfungiye. Urabizi ko inangaha nitwa Theoneste, ntabwo izina Donatien barizi. Ubwo rero kuba mfunze nka Theoneste, nuza no kundeba uzabaririze Theoneste kuko inaha ntabwo bazi amazina yanjye. Ubwo rero urabeho, ngiye kumanuka basange nuko ngo ibintu bimeze. Muzehe nyine ahita abona phone ihita ivaho nyine dikupa, maze bikagenda bityo. Rero mu kigo nyine haba hari ibibazo byateye, haba habaye ibibazo nyine by'umuvurungano, ibintu byose byahindutse. Hatumijwe inama rero idasanzwe, Leonidas nyine bakihagera babwira abantu bose harimo David. Urumva David yarashinzwe abantu bagomba gukontorora abakozi, bagomba kwita nyine ku bakozi, bakababwira ibyo bakora, bakababwira imirimo y'ingenzi, mbese bashinzwe gukontorora abakozi. Urumva hari hashize iminsi mikeya, bya bintu byo kurya kabiri ku munsi, bya bindi nyine mu ifamu mu kigo hari amahoro y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu, dore ko baryaga nyine kabiri ku munsi, banywa igikoma mu gitondo, barashyiriweho kuruhuka ku cyumweru, ndetse yewe baranashyiriweho
gutangira akazi saa moya bakagasoza saa 12. Ni ibintu rero byari byababaje cyane umuntu witwa Virginie, nyiri ibikorwa byose, nyiri imipango yose, mugome nyine wari warakamejeje mu bice byose bya hariya. Noneho rero undi muntu wari wababajwe n'ibi bintu ni Balthazar ni umugome, mugabo w'igihaha ku rwego rwo hejuru. Balthazar rero yari yishimye cyane nyuma yo kujya inama nyine na nyirabuja cyangwa se mukase wa Paul, ababwira ko ibintu bagomba kubisubiza uko byari biri imbere, kubera yuko nibatabikora batyo ntibizatuma babona abantu bari batorotse, kandi nibo bari ikibazo kuri Virginie, cyane cyane umukobwa witwa Claire. Ariko tukaba twaramaze kumenya ko ubu ngubu yitwa nyine Antoinette, ahubwo Claire ari izina bamwise bamuhimbira nyine atari ryo zina rye nyiriza. Nyine urumva ko mu kigo bahise bazanamo izindi mpinduramatwara, bahita basohoka, urumva nyine ibintu byose bita bihinduka. David nyine yahise ababwira ko uko bakoraga mbere y'uko Paul ababwira impinduka zindi ko ariko bagomba gukomeza gukora, ko nta kintu na kimwe cyahindutse. Ubwo nyine hasubiyeho kurya rimwe, hasubiraho kubyuka saa 11 bagatangira saa 12, hasubiraho yewe no gutaha mu kazi saa moya z'ijoro, kandi nyine nta by'ikiruhuko, kwa gukubitwa, kwa gutotezwa, nyine bya bintu byose bari bamaze iminsi nk'ingahe baruhutse babisubiraho, systeme yongera iba yayindi. Ubuzima bwarongeye burakomeza, umuborogo nyine uracura, nyine mu kigo hacura umuborogo, ibintu bikomeza kuba bibi, bisubira byose irudubi, bikozwe na Virginie. Byari ibintu rero bibabaje cyane ku bantu bari bari mu kigo, ariko David ntabwo yabyishimiye kuko yari yishimiye uburyo abantu bagiye kubafata neza, uko yumvikanaga nyine bya hafi na Paul. Urumva Paul yari aryamye mu rugo, yiryamye mu cyumba cye, yamaze kumenya ko mama we mubeshya, yamaze kumenya ko burya yapanze ibyo kujya gukorana inama atamubwiye, ariko umupango we ko rwose ibintu byose ari wabipanze kandi afite impamvu yabipanze. Gusa Virginie nawe ntabwo yari ari hamwe, ntabwo umutima wari hamwe, dore ko urabizi ko ari umugome, yashakaga ikintu cyose gishobora gutuma abona Claire bakamwica akavaho. Claire nawe ahantu yari ari urabizi ko yari yakorejemo nyine Paul igihe yavugaga ngo nibabahamagara, yarahangayikiye mugenzi we Divine ndetse na Gaston umukunzi wa Divine. Gusa bamubwiraga ko ahantu bari bo hatuje kandi hatekanye. Yarakomanze rero ku cyumba cya Paul nyine araza arafungura, menye ko ari umuhungu we, aramusanga nyine, ariko nyine Paul aramubwira ati se ni ibiki byaje hagati yanjye nawe bishobora gutuma umbeshya ngo uri mu rugo kandi udahari, ngagusaba kode ntuzimbwire, ntuze ngo uzirebe ngo uzimbwire, mama kubera iki ukora ibi bintu koko, kubera icyo ukora ibintu ukabikora ku giti cyawe? Ngewe ibintu byose mbikora kugira ngo tubashe kubaho neza, ngewe ibintu byose mbikora kugira ngo tugabanye ubugome, tugabanye n'amadosiye ashobora kuzatwicisha cyangwa se akadufungisha mu gihe kizaza. Ariko wowe ukora ibintu utitaye ku bantu, utitaye ku biremwa muntu, utitaye ku muntu uwo ari we wese. None se ubu ngubu uragira ngo tuzabigenze dute koko mama? Nge niki ndakora, niki ntakwereka, niki kintu ntitangira mu kigo, mu ifama, ahantu hose ibintu byose ndabikurikirana, umusaruro ntabwo ujya hasi, buri mwaka dusarura neza, ibintu bikajya hejuru. Ariko neza ibintu wagiyemo mu nama wagiyemo ntabwo wabimbwiye. Leonidas ndetse na Balthazar bamaze hafi umunsi wose batari mu kigo, ibyo byose ntabwo wabimbwiye, ikigo ninjye gihagarariye. Ubwo ibyo ngibyo ntabwo wanshyizeho ku bwa barenga, ubwo urumva ibintu mbirimo, urumva ibintu uri gukora bitazagira ingaruka koko, haba kuri njye ndetse haba no ku mwana wawe ari we njyewe. Virginie aramubwira ati ariko Paul nakubwiye yuko ibi bintu ugomba kubyumva, ntabwo njye nizeye yuko Claire ndetse yewe na bariya bacitse batazadukorezamo, batazatuma ibintu bigenda nabi. Ubwo rero ikintu cya mbere bagomba gukora, bagomba kumvikana yuko mu kigo bari abantu barimo abakozi nibo bantu bagomba kutubwira ahantu bari abacitse bagiye. Rero nitubashyira mu buzima bw'umudendezo wo kurya ngo kabiri, ariko se ubundi urumva ibintu bibagendaho byari bikeya, byo kurya ibiki, kwitabwaho, ibyo byose urumva ayo mafaranga atari gupfa ubusa. Baramubwira ati none se ko amafaranga bayakorera ibintu uko babikora, ibyo kurya ko babisarura,
imirima kwihari ko beza ko aribo babikoramo, uburyo utabaha n'ibyo byo kurya ngo babirye ko bihari binasaguka bakabimena kandi abantu batariye kabiri ku munsi. Njye ntabwo mbishaka rwose. Niba utemeye yuko inshingano ndetse yewe n'amategeko nashyizeho bigumaho, njye ndagira ngo nkubwire yuko ntagishaka no kuva mu gihugu. Ntabwo njye ngishaka kujya hanze, ntabwo nshaka kujya kwiga hanze. Edaheri nzigana hano mu gihugu, nta hantu nzajya, n'ishuri nariretse, n'ubundi wanyimye kode. Mbese Paul arivumbura ku rwego rwo hejuru, ati njye rwose ibyo wirirwa umbwira ngo urankunda ntabwo nkunda, ahubwo wowe wikundira amafaranga, wikundira gutoteza abantu, wikundira kugaragara neza mu bantu kandi uri umugome. Ibyo byose njyewe ndabizi, ariko nta kintu na kimwe nigeze nkora ngo ugishime, nta kintu na kimwe nashyizeho ngo ucyemere. Maze gukura maze kugira imyaka 23, harabura iminsi. Ubwo rero umenye ko ndi umuntu mukuru. Ntabwo rwose nshyigikiye ko biriya bintu wabikomeza. Ndashaka ko hari ahantu haba ahantu hazima, abantu bashobora kugira ubuzima. Njye rero ndakubwira ko ndakumenyesha ko rwose ntagishaka kujya kwiga hanze, nshaka kwiga hano mu gihugu. Ubwo byabaye intambara, ndetse yewe Virginie akubita urugi aragenda. Paul nawe asigara mu cyumba cye, nawe nyine umujinya wamurenze, nyina yamwinginze ngo atuze byanze, ibintu byabaye urusobe. Ubwo ubuzima bwarakomeje rero, nyine bigenda bikomeza nyine kugenda nabi, abantu bose bari gukekana. Nyina wa Paul ari gukeka Paul ko ashobora kuba afite uruhare mu icika ry'abantu, ariko ntiyabimubwira, ariko atanabibwira se John, dore ko ese wa Paul yabaga yibereye mu bintu byo gukontorora no kumanaginga amahoteli, yibera mu mafaranga, nta kindi kintu yitayeho. Ubwo Virginie nawe ari gushaka uburyo Claire yapfa, Antoinette nyine ko yapfa nyine, ariko atazi ahantu aherereye. Ubwo hashize nyine iminsi 2, Dr Silas yabwiye Paul ko wa metere bamufunze, ko abantu bari kumuhamagara ko burya baje kumufunga, ko yamugiriye inama yo kumanuka, ariko ageze hasi bahita bamuta muri yombi kubafunze. Bahise bafata umwanzuro rero ku munsi wa 2 nyine mu gitondo bajya kwambuka umupaka bajya mu gihugu nyine gituranye, maze bajya gusura metere Donesiye wari uzwi nka Theoneste. Baragiye bajyanye n'ahantu afungiye, maze rero baramusura baramubaha, ariko hari abashinzwe umutekano, hari abagabo b'intarumikwa. Gereza yarafungiyeho yari gereza nyine imfungwa za politiki. Ahantu yari ari rero hari abantu n'abasirikare, hari abashinzwe umutekano nyine batojwe ku rwego rwo hejuru, ewana bakomeye cyane. Ariko baramubahaye nyine baraganira, maze Donasiye nyine metere abwira muzehe ko buri iki kintu afungiye bamubwiye ko ngo ari kuzira ko yaba ari intasi yo mu gihugu yaturutsemo, kuko hari ibyo byaba byaratumye atindura amazina, nyamara ngo yarabasobanuriye baramunanira. Muzehe aramubaza ati none se ubungubu uzafungurwa bigenze bite? Ati nanjye simbizi, nikoreraga hano akazi gasanzwe k'ubuhinzi n'ubworozi, naribereye umuntu usanzwe nitwa Theoneste, gusa abantu ntibanshiraga amakenga kuko nyine nakiraga abashyitsi benshi ntazi mu rugo, bambaza amakuru yanjye uko mbayeho nkababwira, ariko baje kumvumbura nyine bamenya ko nyine nahoze ndi umunyamategeko mburanira abantu nyine, dore ko bo bagira ngo ndi umunyamategeko mu bya politike mu gihugu cyacu, nyine baza kumfunga. Ubu bari kunziza ngo ndi intasi, ngo yaje nyine gutata mu gihugu cyabo, ngo ubu ngubu nyine ndi imfungwa ya politike. Ubu rero ntabwo nzi nanjye ukuntu nzabaho, gusa nsengere nyine, ntabwo nzi ukuntu biri bugende. Gusa ya nzu uzagende murebe mwizi mpapuro, inzu hara iwanjye nyine mufate urufunguzo mugende murebe impapuro zihari muri tiruwari y'igitanda, maze mugende murebe inzu ahantu iri. Iyo nzu niyo izagufasha kumenya ibintu byose ukuntu bimeze. Ubwo yabibwiye Dr Silas nyine batari kumwe na Paul, ariko nyine Paul ari ku ruhande ategereje nyine ko bagenda. We bari baganira ibintu by'ibanze, ariko ahita amubwira ko akeneye ko baganira Dr Silas nyine by'umwihariko. Ubwo nyine baratashye, metere asigaramo nyine, metere abarangiraho dosiye nyine zose ziri, uko nyine
aho yari yarazisize hari mu gihugu, ntabwo yari kuzambukana, ariko inzu ya zari zirimo yari inzu idasanzwe itanakoreshwa, yewe nyine yari inzu y'ibanga bose batari bazi uko imeze, ndetse yewe ntibari banazi aho iherereye, uretse ko yabahaye nyine aderese zose uko zakabaye. Ubwo barakase baragaruka nyine, bagaruka mu gihugu, ariko Paul ubwoba bwamwishe. Paul ari kwibaza ukuntu ari bubigenze, ibyo yari yashyizeho, amategeko yari yashyizeho yose yanze, yanakangishije mama we ko agiye kureka ishuri. Muzehe ari kumubwira ati rero mwana wanjye, niba uri no kugira ngo ibintu tubikore neza, wigaragaza ko wapanitse ku ruhande rwa mama wawe, wereka mama wawe ko nta kibazo gihari, ko ibibazo ufite ari iby'ishuri gusa, ko kandi ku ishuri by'uko ushobora kutajyayo ntaho bihuriye n'uko bari abantu bacitse, ahubwo ari amahitamo yawe. Nukomeza kumwereka yuko ufite ikindi kintu kikugusunika, ikindi kintu kitumuhangayika, rwose ndakubwiza ukuri araza kudukeka, kandi nadukeka ibintu biraba bibi, nadukeka ibintu biraba bibi cyane, ndetse kubera ko twebwe ari njye nawe, ikintu cya mbere dukeneye ni uko bari abantu bagirirwa impuhwe, kandi nyine bakaba bafungurwa, bagakorerwa ibintu bizima, kandi bakabaho bigenga mu buzima bwabo. Dushaka kandi ko biriya bintu byose bisubira mu maboko ya Antoinette. Antoinette ni umwana warenganye, rero ikintu cyose wakora ngaha ni ikintu gishobora gusubiza ibintu byose rudubi. Ibaze bamusubije mwa kiriya kigo cyanyu cy'ubucakara, uriya mwana rwose ntacyo naba mumariye, naba mpfuye nk'imbwa, kandi rwose ababyeyi be bari imfura. Ababyeyi be ntabwo bari bazi ko uriya mugore azaba inyamaswa. Njye uriya mugore sinari nanamuzi, uriya ni kuri namubonye ari kugutukana kubwira kuriya, ariko ngewe rwose namwumvaga gutyo, ntabwo nari nzi umugore wa Germaine uwo ari we rwose. Umuntu nari nzi cyane na Antoine na Anastase, ababyeyi nyine buriya mwana w'umukobwa. Ndabona ibintu bitameze neza, niyo mpamvu rwose Paul ufite kwitwara nk'aho ibintu bitakuriho, kandi ukitwara nk'aho utazi ahantu Antoinette ari. Ndabyumva uramukunda, kubyikuramo biba byanze, ariko gerageza ibintu byose ngomba ngiye kuzajya mbijyamo kandi nkagufasha. Ubwo barakomeje urugendo nyine, Paul we kubyumva byamucanze. Urumva Paul yari akiri muto, yumvaga ko nyine ibintu bye, urukundo rwe, ibintu baharaniye bigiye gupfa byose, ariko nyine siko ibintu byari bimeze. Antoinette nawe aho ari rero yari ahangayitse cyane, ahangayikiye nyine Divine mugenzi we, ahangayikiye Gaston, uko we yumvaga kuribyibuka ko bavuye hariya batamenye icyo Paul ari bubwire mama we. Urabibuka yuko uriya mugabo nawe yari ari guhamagara Dr Silas amubwira ibintu ukuntu byayogayoze, ko bagiye kumufunga, ibintu nk'ibyo. Dr nyine Silas ntiyabibwiye Antoinette, ariko Antoinette yabaga bareba, yarebaga reaction zabo, yarebaga ukuntu bitwara, ibintu byose yari ari kubireba. Rero yarahangayitse cyane, ariko ahangayikiye cyane cyane Divine, umwana baba barakuranye. Ubwo rero nyuma y'iyo minsi yakomeje gucokoza telefone, ahamagara nimero zose yabonaga hafi nyine ya telefone fixe yabaga mu rugo, ahamagara kwa rwa rugo nyine azi ko yabona Gaston cyangwa se akabona Divine, ariko nyine nta n'umwe wigeze amwitaba, nta n'umwe wigeze acamo. Nimero yahamagaraga zose ntabwo zari izaho, ni nimero za kera yahamagaraga ku buryo zitabashaga kugerayo. Ubwo mu gitondo kuri uwo munsi wari ukurikiyeho nyine bwagezeho, ibintu bikomeza nyine kugenda nabi. Gaston rero urabyizi na Divine ko bakundana, kandi ari couple nyine yishimanye, couple yawe irwaye nyine, bombi bari barwaye. Urabizi ko bari gukiruka nyine, bava nyine mu burwayi batewe na bya bintu byabo byo gucika, bava muri kiriya kigo. Ubizi ko byari bigoranye, ubuzima bwabo bumeze nabi, ariko barajyanwa ahantu nyine bagomba kuba, abantu bagomba guturiza, ibintu nyine bitameze neza nyine ku ruhande rwabo, ariko nanone nta kundi byari kumera. Rero mu gitondo cy'uwo munsi urabizi ko habaga umukozi bitaho, hakomanze abantu babiri, umugabo ndetse yewe n'umugore, ariko nyine ubu ugaragara ko akiri umukobwa.
basa n'abantu nyine batazwi. Babajije nyine uwo musore nyine wafashaga nyine iyo couple, urumva aho ni mu rugo rwo kwa Stanislas cyangwa se Dr Silas Muzehe. Bamubaza ibibazo, bamubaza aho dogiteri ari, bamubaza ibijyanye na dogiteri, bamubaza aho akorera, bamubaza ibintu byinshi, ariko ubu ntabwo bigeze bumva nyine ko atari kubabeshya, kuko yababwiye ko nyine adahari, ababwira ko ntawe uhari rwose, ko atanazi ahantu akorera, ariko nyine ahanini ko aba ari kwa muganga, ariko ahandi hantu akorera ko kwa muganga ajyayo gato, ariko ibindi bintu akora bari kumubaza ko watabizi. Bamubazaga bati none se Muzehe bundi ubusanzwe uzi akazi akora? Akababwira ati kazi akora ni umuganga, ni dogiteri, kwa muganga ajyayo rimwe na rimwe, ariko ibindi bihe aba ari mu rugo, nta kindi kintu muziho, ndetse yewe ushobora no kujyayo ukamusangayo, kandi rwose nta bindi bintu nzi akora. None se nta bandi bantu ujya ubona aha ngaha bahaza baje kumureba nyine bameze nkatwe? Oya, nta bantu bajya baza kumureba, kuko nawe hano haza nyine haza mu rugo bisanzwe, ariko ubu ntawe uhari, mwakabaye mumusanga ariko ntawe uhari. Okay, sawa rero, nuza kumubona umubwire ko nta muntu n'umwe wigeze aza kumushaka, twebwe twamushakaga, ariko ntumubwire ko hari umuntu wamushakaga, ko twigeze tuza kumureba. Nubivuga bizakugiraho ingaruka. Ubwo nyine ba bantu bambaye amakositime bari serious, bambaye neza, bambaye inkweto, bambaye amajaketi, mbese nyine biyubashye, umukobwa ndetse n'umusore, maze barigendera nyine bamubuza kubwira Dr Silas ko hari abantu baje kumureba iwe. Ubwo bwarije nyine buracya, undi munsi nyine ukurikiyeho, Paul nta makuru yari afite ko ibintu byose byahinduwe, nta makuru yari afite ko ibintu babisubije irudubi, uretse ko yari azi ko mama we ari gushaka nyine ko babisubiza irudubi, bakongera bagakora ibiko bakoraga, nyamara byari byanakozwe, ariko Paul nta raporo yigeze ahabwa n'imwe. Gusa nyine yari ari gushakisha uburyo yabuza mama we gusubiza abantu mu bucakara, ndetse akagerageza kumwumvisha uburyo ibyo ari kumubwira aribyo bifite umumaro kandi bifitiye umumaro impande zombi. Ubwo ngubwo Paul nyine bwarakeye, nyine arasohoka nk'ugiye, ko yakundaga kubyuka mu gitondo yigendera nyine, ariko akigenda mama we yahise amubwira ati Paul, buretse kugenda tugomba gufata breakfast turi kumwe, kandi papa wawe hari inama ashaka ko tuvuganaho, hari ibintu nyine ashaka ko tuvuganaho, ndakeka rero utagenda, buretse turasangira breakfast uyu munsi. Paul yaragarutse. Paul ntabwo yari yishimiye mama we, kubera ko mama we yari yanze kumwumva, kandi ibintu byakomeye byamaze kuba bibi, byamaze kurenga intera. Yashakaga ikintu gishobora kurengera umukunzi we, kandi uribuka ko nyine Virginie nta nubwo ari mama we uri biologique cyangwa se biological mother, ntabwo yari mama w'umubyara, ariko nyine yari yaramaze kumwita mama we, yari yaramaze kuba umwana mu rugo, nk'uko se nawe yari umugabo mu rugo. Yaje nyine yitabira nyine ibyo kurya bya mu gitondo, barasangira, maze Paul avuga amakosa ya mama we nawe yavuga amakosa ye, avuga uburyo Paul ashaka kumurwanya, ashaka gushyiraho amategeko. Paul nawe avuga uburyo mama we adashyigikiye ibikorwa bya kimuntu, ashyigikiye ko abantu hari abazajya batoroka, kandi ko bizateza ikibazo. Mbese byose barunda aho ngaho. Ubwo Paul yabwiye nyine papa we ati ngiye rwose ndi gushaka ko tugira ubumuntu, wama ibintu akora ntabwo ngiye mushyigikiye. Ubwo John aramubwira ati rero mwana wanjye, mama wawe ibintu abakora byose ni biri mu nyungu zawe, niwe muragwa w'ibi bintu, ni wowe uzasigara mu ibi bintu. Rero tutagupangiye ubuzima ngo tubushyire ku murongo, wazasara kandi byazakugiraho ingaruka mbi. Ikintu ukwiye kumenya ko ukiri umwana, hari amabanga menshi utazi y'uru rugo, hari ibintu byinshi utazi utaragira igihe cyo kubwirwa, ariko mbanza ufokasinge ku kwiga, wite ku masomo yawe. Numara kubanza kwiga ukumva ko ugomba kwiga, ukumva ko ishuri ari ikintu cy'ibanze mu bintu byose ugomba gukora no kwitaho, ndetse kari akazi ugomba kugerageza kugenda ugakuramo amaguru, kugerageza uburyo wita ku ishuri cyane, kubera ko nusoza masters niho ibintu byose uzabibwirwa, niho imirimo yose uzajyamo, niho ibintu uhindura. Ibyo mba numva ngo wahinduye mu kigo uzabasha kubihindura, ariko uzi icyerekezo uri kujyamo. Ariko ubu ngubu uracyari muto, mama wawe niwe ugutekerereza, ibintu tukubwira nibyo bintu bifite umumaro.
Paul yari kubise n'ubundi arigendera kubera ko nyine ibintu yari ari kubwirwa yumvaga ko ntaho bihuriye n'ukuri, kandi ntago bari bazi ko ukuri kose n'ubundi Paul akuzi ko ibyo bintu na byose atari ibyabo ahubwo ari ibya Antoinette. Ubwo Dr Silas nyine cyangwa se muzehe aho yari ari nawe kwa muganga yagiye kumva nyine yumva telefone yo mu biro bye irahamagaye. Ahamagaye we yaritaba nyine yumva ni Claire. Claire amubwira ati bimeze bite? Ni sawa Claire. None se mwavuganye mwabashije kuvugana na ba Divine wagiye kubareba? Ati nagiye kubareba ejo bameze neza kandi ntugire ikibazo. Nagiye kubareba ejo twari turi kumwe, nta muntu burya ryajoro wahageze, nari nzi ko nza kukureba nkabikubwira ariko nagize akazi kenshi hano kwa muganga, ariko ntugire ikibazo rwose nta kibazo bafite. None se Divine yarakize cyangwa aracyarwaye? Ati Divine ari gukira, kandi ikindi gerageza ntiwongere guhamagara nimero izo arizo zose, ureke ibintu byo guhamagara, ntiwongere guhamagara iyi nimero. Nihagira umuntu kwitaba utari njyewe wibuke ibyo nakubwiye, ariko sinshaka ko wishyira mu byaha guhamagara abantu. Ntabwo ushaka kumpamagara, nta muntu n'umwe nshaka guhamagara, nshaka kugumaho. Divine ari haratuje, ari kumwe n'umukunzi we Gaston, nawe aho ngaho uri haratuje, kandi nicyo kintu kibanze nshaka, sibyo? Umukobwa yarabyemeye aramubwira ati sawa nta kibazo, gusa ndahangayitse nyine, nawe ugerageza umbwire pe, ugerageza umbwire Dr, ntabwo mba ndi kumva nyine nintuje cyangwa nishimye ntazi ubuzima nyine Divine ari kubamo cyangwa Gaston ari kubamo. Paul ntazi uko ameze, Paul ntabwo aza kundeba kandi abazi ko mukumbuye, kuva cyagiye ntabwo aragaruka. Ubwo si ibyo bintu koko kubyihanganira wumva koko ngiye nabishobora? Dr aramubwira ati ariko mwana wanjye ukwiriye gukura ukamenya ko ibintu turimo ni ibintu bigoye, uri guhigwa ngo wicwe. Ntabwo icyo kintu ari ikintu cyoroshye cyo gufata. Paul azajya aza igihe bikunze. Ahita akupa telefone. Ubwo agikupa Paul yahise akomanga ku biro bye, niho nyine bavugana uburyo bakwiye kugenda bakajya gushakisha ya nzu Maître Donatien yababwiye. Ubwo baragiye bafashe imodoka nyine bajya muri ya modoka, basigaye bakugenda mu modoka ya Dr nyine Silas, bajya gushakisha kuri za adresse nyine hahandi Maître yababwiye. Nyine Maître umufunze yababwiye ko inzu yari irimo amadosiye, yababwiye ko irimo amadosiye, irimo ibintu nyine byose bifuza kubona kandi ko arimo bibitse. Ubwo ngubwo baragiye nyine bagerayo barahiga, bareba kuri adresse yabahaye, inzu barayibura, bagenda babaza bagasanga inzu bari kugeraho zirimo abantu, zibamwe abantu. Ahandi bageze bagasanga nta nzu ihari, ni n'ahantu hari ibihuru gusa, ahandi hari amazu maremare y'ama etage bubatse wagira ngo aho hantu rwose nta nzu yahigeze nk'iyo yari yababwiye. Bashakishije inzu barayibura, bazenguruka aho yababwiye hose, baraheba, barakata, baragaruka. Ubwo nyine muri uwo mugoroba Paul nta handi aciye, yabanje guhita anyura ku kigo nyine mu ifamu kugira ngo arebe ukuntu ibintu byaho byifashe. Paul nyine abaragiye nyine, akigera mu kigo asanga ibintu byahindutse mu byumba, amatara bayakuyeho, nta kintu na kimwe, ibintu bimeze nk'uko byabaga bimeze. Byari bigeze rero mu masaha y'umugoroba hafi saa 12 saa 11. Ubwo ngubwo wabaza Balthazar amubaza ati David arihe ko ndi kumushaka? Atari ko boss wavugana nanjye? Tuya ndi gushaka David. David ntabwo bibaye ngombwa ko aboneka, ari hehe? Balthazar araceceka. Leonidas ari mu biro bye. Ubwo Paul yaragiye asanga Leonidas aho yari ari mu biro bye. Kese yaramubaza Leonidas bite? Ni sawa. Cyane ibintu bimeze bite ko mbona ibintu wagira ngo byahindutse? Ntago muri guteka, nciye mu gikoni, ntabwo abantu ntago bari burya. Atariko boss mabuje ibintu byose yabikuyeho, ya mategeko yose wari washyizeho. Mabuja twamaze igihe kirekire mu nama, nyuma ya wa munsi nyine, nyuma ya cya gihe buriya ibintu byose byavuyeho rwose, ubuzima bumeze kwa kundi bwari bumeze. Ndetse icyo taruzi ubu ngubu David ntabwo nyine
byakomeje gukomeza gukunda. Mama yishishije David ati ya, kubera ko David ari mu bantu nyine bashyize imbaraga mu gushyira mu bikorwa nyine gahunda yawe, yarayihutishije ibintu bimera nyine nk'uko wari wabipanze, ariko mu rwego rwo kugira ngo ibintu bisubire uko byagombaga kugenda ndetse no kugira ngo atwereke ko ibintu biri serious, David nyine yahise abigenderamo gutyo. Ubu ngubu rwose nuko bimeze kandi ntabwo bigomba guhinduka, nta kintu rwose watubwira ngo tubihindure. Ubwo Paul yarababaye cyane. Paul nyine yasanze ibintu byose byarasubiye kwa kundi, abantu bari gutotezwa, abantu barasubiye kurya rimwe ku munsi, barasubiye kubyuka saa 11 bagatangira saa 12 akazi, mbese ibintu byose byarongeye kuba gutotezwa, ndetse n'indiri y'ubucakara kumwe mama we n'ubundi yabyifuzaga, ndetse ko ariko byakomeje kugenda. Paul byaramubabaje cyane cyane ababazwa n'urupfu rwa David wari wazize ubusa. Ubwo ngubwo Paul yahise yikubita arataha, atambutse bantu bamwe baramubona, abakozi baramutakambira bakamuhamagara ati Paul dutabare, Paul dutabare, ariko nta kintu Paul yari kubikoraho. Nawe mu mutima we yarari gushira yumva amarira ari gutemba ajya mu nda, ababaye, abareba akababara, akareba uburyo bariye saa 9 bazongera kurya izindi saa 9, akibuka uburyo umukunzi we Claire yabaye mu ubwo buzima hafi imyaka 7, akibuka uburyo Gaston wakoraga neza nyine nawe yibundaga mu mirima agenda acika ava aho hantu, mbese ko ari ahantu hafashe nabi inshuti ze zose. Yibuka uburyo Divine yahabaye afite ibisebe batamwitaho, mbese yibuka buri kimwe cyose, atekereza uburyo David nawe mama we yatumye bamwica. Biramurenga, yarari kugenda neza, umutwe winamye ari kureba hasi, agahinda kamwishe, ari kureba uburyo abantu bagiye kongera kujya bapfa buri munsi, ari kureba uburyo abantu bose bagiye kujya bicwa n'inzara, ari kureba uburyo mama ari kumugenzaho intumwa zidasanzwe zo kugira ngo bicishe Claire, ariko byose nk'umugabo yihanganira nyine kubicamo kandi aramaramaza. Ubwo Dr. Silas yatashyiwe mu rugo, yatashye nyine hahandi haba nyine Gaston ndetse nyine na Divina, urwa rugo nyine babamo. Agezemo atarageramo imbere, umukozi amutegera mu nzira amubwira ati hano hasigaye haza abantu bakakumbaza, ariko bakambwira ngo sinkubwire ko bari baje kukureba. Uravugisha ukuri? Haje abantu inshuro 2 batandukanye, 4. Bwa mbere haje umusore n'umukobwa, bwa kabiri haje abagabo 2 rwose bari kugushaka, bambwira ngo uri hehe, bambaza ibibazo byinshi kuri wowe, ngo buri kumwe ngo nabande, ngo buri gukora ibiki, ngo ukora he, ngo ni bande baza kugusura, ibintu nk'ibyo nyine bakambaza ibibazo byinshi, kandi bakambwira ngo nyine ngo sinkubwire yuko ngo bagushaka, ngo ariko ngo bazagaruka, ngo mbihishe nyine ngo mbiceceke ngo simbikubwire, ariko ibyo bintu rwose biri kujya biba muri iyi minsi. Ubwo Muzehe Silas yahise nyine agira igihunga nyine n'igishyika, yumva nyine ko ibintu burya bitoroshye. Yinjiye yacitse intege, aragenda, Divine aramusanganira nyine, amuha nyine, amusukira icyayi, amwitaho, na Gaston nyine araho bameze nk'abana be, ariko nyine bakabona ntatuje. Divine aramubaza ati se Dr. bimeze bite? Hoya ntugire ikibazo, nta kibazo rwose gihari, pfa kuba mwishimye mumeze neza, uri gukira, kuba ubasha guteka icyayi tugasangira, ndakeka rwose ibintu biri kugenda bimera neza abana banjye, kandi ahantu ntimukagira ikibazo, ntimugahangayike, gusa nyine ejo tuzabonana, ndashaka kuryama hakiri kare, hari ikintu nyine ndi gushaka ko dukora muri iyi minsi, nako mu masaha ari imbere. Ubwo Muzehe nyine yaragiye araryama, ariko yanze guhishurira abana ko hari ikintu kidasanzwe kiri kuba. Akurikije ibyo umukozi yari yamubwiye, yahise amenya ko nyine ubwo aho ngaho bahavumbuye kandi bari kumugendaho, nubwo atarazi abari kumugendaho ari bande.
yatekereje niba ari aba Virginie cyangwa se abakozi ba Virginie abicanyi be, akongera agatekereza ibijyanye na dosiye ya Maître Donatien ufungiye mu gihugu gituranyi. Nyine ibintu bikamucanga akayoberwa uko ibintu bimeze, ariko nyine icyambere yabashaga gushaka gukora ni ugucikisha abana nyine cyangwa se Divine ndetse yewe na Gaston bakavaho, maze we agahangana intambara ye ariko batabaye victime. Ubwo ngubwo Paul nawe yageze mu rugo atashye yababaye cyane. Ageze mu rugo asanga mama na papa bari ku meza, ahita akomeza ajya mu cyumba, ariko papa aramuhamagara ati Paul garuka hano. Paul araza. Paul yari yacitse intege ati cara aho ngaho. Aricara. Paul ufite ikibazo cy'umwana wanjye, ko mbona udatuje, ko mbona usa nkaho uremererewe, ebite byawe byagenze bite? Paul nta kindi yakoze, yaramubwiye ati mama wabikoreye iki koko? Niki cyatumye ukora biriya bintu? David wamujijije iki? David niki yakoze kibi? David ni umuntu waruharaniye imyihutishirize y'akazi ka hariya. Mpamya ibintu uri gukora ni ibiki? Ni ibiki uri gukora ko abantu bamaze? David koko buri umujijije iki koko? David yari inshuti yanjye, kuki udashaka ko nanjye nishima koko mama? Ubu urashaka ko abantu bose bapfa? Urashaka ko abantu baracitse, wenda baranapfuye ntitubizi, ariko abandi uri kubiciramo hariya? Wasubijeho ya mategeko yawe ya fake yo kwicisha abantu, inzara no gupfa n'indwara n'ibiki no kutabitaho. Ibintu uri gukora mama n'ibiki? David wamujije iki koko? David yari umwana mwiza, twumvikanaga mu miyoborere, yampagara Paul ku gihe, yarazi gukoresha, yarazi gutwara abantu uko bagomba gukora tukagira umusaruro. David kuko wamuzije iki? Ati Paul ndagira ngo uvane ibintu by'ubutesi ahangaha, urumva? Kandi biriya bintu ntabwo ukwiye kubyitaho cyane. Ndakeka James azakora akazi kurusha uko David yagakoraga, urumva? Rwose James azagakora neza, kandi namukuye muri bara David yayoboraga, namuzamuye. David rero yashatse kutwitambika, yashatse gushyira imbaraga kuri Leonidas, ashaka gusumbya urutugu Baritazara, ashaka kuzambya ibintu, ashaka kugumura abakozi, ashaka kubaha ubwigenge badafite. David ntabwo twatukimukeneye kandi ugomba kubyumva. Atari ko mama ibintu uri gukora ntabwo ari byo. Ntabwo abantu bose igisubizo ari uko bapfa. Wanamwigisha ukanamugira uburyo bose. David wamumva. Nta kindi nakubwira gusa David yambabaje cyane, yambabaje. Nawe urambabaje, ntago nzakubabarira. Ubwo Paul yahise ahaguruka ajya mu cyumba cye nyine ahangayitse cyane. John nyine we yahise aceceka, ntabwo yarazi ibintu Virginie yakoze ko birimo no kwica nyine umukoresha bari bashinzwe abakozi, ko nyine yayishe uwahagarariye nyine. Urumva David yarahagarariye nyine abakoresha, ntabwo yarazi ko yamwishe cyangwa se yategetse ngo bamwice. Ariko nyine John we ntabwo yabaga byitayeho, urabizi ko yari umwinjira mu urwo rugo, ntabwo nyine yabaga ntiyigeraga yitambika ibyemezo by'umugore we Virginie habe n'umunsi n'umwe. Ahubwo yabwiraga umuhungu we kugenza gake, kwita ku ishuri, kureba ibimureba, kwemera ibyo mama wavuga. Nta kindi kintu yakoraga uretse icyo ngicyo cyonyine. Virginie rero yari shitani itita ku bintu ibyo ari byo byose. Umuntu wese ugerageje kwitambika inyungu ze, umuntu ugerageje kwitambika ubugome n'ibyemezo bye byica, yahitaga amwikiza rwose nta mpuhwe, kandi igihano cye cyari urupfu iteka. Ubwo guhera icyo gihe rero muzehe nawe yahise ahagarika kujya areba Claire. Ibintu byo kujya kureba Claire yarabihagaritse, abivamo, aba nk'ubivuyemo burundu. Iminsi yashije umunsi umwe, 2, 3 atajya kureba Claire, ahubwo asubira kureba Maître ngo amurangire neza inzu yamubwiye aho hantu yabiherereye nyirizina. Ubwo ku munsi wa 4 nyine yagiye kureba Maître
Metere rero amubwira neza inzu yamubwiye, ahubwo yari yagiye kurebera mu mujyi mu gace nyine muri quartier atari yamubwiye igihe yari ari kumwe na Paul. Metere Donatien yamurangiye neza, amubwira quartier, amubwira ahantu inziri ko ari n'inzu ishaje imaze igihe ko nta bantu babamo. Muze hasanga bari bibeshye quartier, we na Paul yo bari bagiyemo asanga nyine ntabwo ariyo. Niko rero kuza ashaka uburyo nyine ari bwimure Gaston ndetse na Divine, kuko ahantu bari yari yamenye ko ubwo nta mutekano ugihari, cyane ko yari yavumbuye ko abantu basigaye baza kuhamushaka. Ariko nyine nanone arabyihorera ntiyabyitaho, ariko ahita ashaka uburyo yimura abari bahari. Ubwo bwakeye nyine Paul nawe byamucanze, ibintu byamurenze. David yari amaze gupfa, kandi atari David gusa. Ubwo urumva yuko ibintu byose byari bimaze kuba urusobe mu mutwe we, ari kwibaza ukuntu ibintu bigiye kugenda, ari kwibaza ukuntu abantu bari komeze gupfa, ari kwibaza uburyo ari bukemura ikibazo binyuze kuri Claire, ngo imitungo yose ya Virginie imuveho ijye kuri Claire, agakubita ijisho kuri Metere. Nyine ibintu byose byamucanze. Ubwo bukeye ku wundi munsi nyine Paul neza yabuze icyo akora n'icyo afata n'icyo areka, ajya kureba Claire ngo amubwire ukuntu bimumereye, amubwire uko situation zifashe, amubwire uburyo mu mutwe byamucanze, mbese amubwire nyine uko ari kumva ibintu byagenze, kandi ko nyine byamucanze yabuze icyo afata n'icyo areka. Ubwo yaragiye nyine ajya kureba Claire, baraganira, amubwira ati Claire, ubu byancanze, ubu rwose wa David nari nahamagaye cyagiye turi kumwe hano, ambwira ko ibintu uko Baritazari ndetse na Leonidas ngo bagiye mu nama, David ubu bamaze kumwica. Ubu Claire nyine yari azi David, ariko yari amuzi nk'umukoresha. Paul yari ataramushyiraho nyine nk'umuyobozi, ariko igihe yari amaze ari umuyobozi cyonyine bahise bamwica. Claire yararize, ambwira ati koko David nabonaga ari umusore mwiza, ntabwo yigeraga kubita abantu, ntabwo yigeraga akora iki kibibabaza abantu, yahoraga ashwana na Baritazari buri gihe. Baritazari ari kudukubita no gutegeka b'abasore b'ibigango badukubite, bagahangana. None mva ukuntu byagenze. Ubwo se bamuhoye iki koko? Aho kucyura mugore akomeje kwica abantu koko? Ubu koko niba ibintu muvuga ari byo, niba koko iriya mitungo ari iyanjye, ubu ngubu niba binyanditseho ntibazamfunga bakanyica? Paul yaramubwiye ati oya sheri, ntabwo bazagufunga, ahubwo wowe waba umucunguzi w'abari abantu. Ikintu dukeneye kubona ni impapuro, dukeneye kubona impapuro zikwemerera ko iriya mitungo yose ari iyawe, kandi ari wowe ufiteho uburenganzira. Ibintu byose mama afite yaba yarabikoresheje mu buryo bunyuranyije n'amategeko, bityo byose byahita bibi byawe. Hari wahita uhashyira ubwigenge, ibyo ntegeka bakabikuraho, byajya ubitegeka bikajyaho iteka ryose bikagumaho. Hari hakaba ikigo cyiza aho kuba ikigo cy'ubucakara n'ikigo kiberwamo amarorerwa n'urupfu rw'abantu batandukanye, ikigo cy'ubugome, ikigo kibibi, ikigo wagira ngo ni Sodoma. Ubwo rero ibintu bibera hariya ni bibi cyane rwose. Nanjye ndi kugira ngo ndebe uburyo nagira uko nshoboye, ariko ibintu byancanze. Ubu nawe icyo mfata n'icyo ndeka. Sinzi ngo Silas muzehe bimeze bite? Ati rwose muzehe ntabwo nubwo aherutse ahangaha, hagiye gushira rwose iminsi 4 ataraza ahangaha, hafi 5. Sinzi nanjye ukuntu bimeze, ahubwo ubu narenze ko muheruka. Ati wapi, ntabwo muherutse twagiye kureba inzu turayibura, ntabwo muherutse kumubona rwose, kandi urabona ntabwo tuvugana. Nyine icyanjye nawe ni ukujya kumureba, cyangwa se tugapanga nkamwoherereza ibaruwa akamenya ukuntu turi buze kubonana. Ubwo rero urumva yuko biragoye rwose, ntabwo nzi uko ibintu bimeze. Okay, none se tegusa sheri, ihangane izi nzira tuzazicamo. Uri umusore rwose uzi kurwana, uri umusore uzi gufata ibyemezo, uri umusore wihangana, uri umusore uzi kurwanirira icyo ashaka kandi akakigeraho, kandi uri umunyamutima mwiza sheri. Ibi ngibi mbirimo nawe, ibi ngibi ubirimo nanjye. Twasezeranye, wibuke isezerano twagiranye. Nta gihe tuzasigana, ikintu cyose tuzakora iteka tuzaba turi kumwe, kandi ntawe uzasiga undi. Amufata mu kiganza, aramwegera, arabwira ati sheri, kubera ibintu wankoreye, kuba rwose twarakuranye, kuba twarareranywe, byose ni ubumuntu bwawe.
kandi nanjye sindi umuntu mubi. Ntabwo rero nzigera ngutererana. Gira imbaraga wumve ko ikintu uri kurwanira ari ikintu cy'ukuri, kandi ahantu ugeze niho kure. Ntabwo ahantu ugeze ariho hatumye ucika intege. Aho ugeze rwose mbabarira, urwane uhatane, nta kintu kizagusubiza inyuma ngo ufatiye iry'iburyo, kandi icyo nzi cyo nuko uzatsinda. Uramfite, ndi uwawe, kandi njye nawe twafatanije nta kintu cyadutsinda. Rero nuko mwanga yuko msohoka nanga harega naza nkajya nagufasha ati hoya ntabwo nifuza ko usohoka, habyo byaba ari ibindi. Sheri, ugomba kuguma ahangaha ugategereza ko ibintu bigenda neza. Uzasohoka uje mu rukiko, nta muntu uzahaherereye, nta muntu uzi ibyawe, nta n'umuntu n'umwe ukuzi, kandi nta nuza ahantu wari uri. Uzasohoka uje gushinja mama, kandi uje no kwakira ibyawe wari warambuwe mu nzego zose, kandi warambuwe n'uburiganya bwe, kandi muzatandukana aho ngaho ajya gufungwa, nawe uza mu bintu byose ubishyira ku murongo kuko ari ibyawe, ari we wabigenewe, ari nawe nyirabyo, ari nawe wanyu baruhiraga. Ibyo ngibyo byose ukaba warabyambuwe. Ubugome yagukoreye ukaba ugeze iki gihe, ntabwo ari uko atari ibintu Imana irimo. Imana ibirimo, kandi ndagusezeranya ko nzatsinda, ndagusezeranya ko finali izaba, ndagusezeranya ko umunsi umwe uzaseka utihishe cyangwa ngo ubeho ufunzwe nk'uko ubayeho ubu ngubu. Turakoze sheri, urakoze, nanjye ndakwizeye, kandi nanjye ngufatiye iry'iburyo, nawe rwose ndagushyigikiye. Ndabizi ko izi ntambara zizashira, ndabizi ko njye nawe tuzicara tukaba turi ahantu habonwa na buri muntu wese. Ndabizi ko njye nawe tuzaba abantu bazima, ndabizi ko njye nawe tuzaba urukundo rwigisha abantu benshi, kandi tuzaba urugero rw'abantu benshi hano hanze ahangaha. Nzakubera uwo ushaka kumba we, kandi nzakubera intsinzi, haba mu marira ndetse no mu byishimo, twatsinda cyangwa twatsindwa. Uramfite sheri, turakoze. Rero njye ndagiye ubu ngubu, nyine ntabwo nkomeza kuguma ahangaha, reka ngende, urabona ko nyine burije. Okay, sawa, nta kibazo. Ubwo Paul yavuye aho asezera nyine Claire, maze aragenda afunga umuryango, aragenda. Silas yari yaramuhaye urufunguzo, ariko amwihanangiriza kuzajya asiga afunze, kuko nyine ntago bari bizeye ko Antoinette atatoroka ngo yigendere nk'ugiye kwishakira ibisubizo, kandi byari bumute mu byago bikomeye. Paul rero yaragiye, yafashe inzira aragenda, ariko mu kugera imbere abona yakurikiwe, abona hari imodoka yamukurikiye, hari imodoka zamukurikiye, ariruka akata muhanda, akata umujyi, imodoka zikomeza kumukurikira. Abona yakurikiwe cyane, ariruka aragenda ahantu hose, ariko aza kumenya ko ari abarinzi ba nyina bari bamukurikiye. Ageze mu rugo, Virginie yabwiye Paul ko ikintu amusaba ari kimwe. Paul yabwiye nyina ati si ngombwa kunkurikiza abantu, ndabyanze kuzajya nkurikiza abantu mama, bari abantu bankurikira, izi modoka ntabwo mbishaka. Cyangwa urashaka ko mva muri urugo nkajya kwibana? Niba ushaka ko nguma ahangaha rwose, ntabwo nshaka abantu bazaba bankurikira aho ngiye hose, ntabwo birambishaka. Ndashaka uhindura ahubwo ibintu washyizeho Paul. Njyewe mbabarira utume nishima basi, nishimira ko mfite mama udafite ikintu na kimwe ndwanyaho. Ati Paul, nanjye agahinda kawe ndakumva kandi ndakazi. Ndabizi ko uri umwana uhora wifuza ko abantu babaho baseka, abantu bishimye, utitaye ku bintu ibyo ari byo byose n'ingaruka. It's okay, ariko ibyo byose biraza gukunda. Ikintu kiri buze gutuma bikunda ni kimwe. Mbabarira uhindure gahunda, ibintu byo kujya ku ishuri ubikomeze, ujye kwiga hanze. Kandi ikindi, niba ushaka ko system yawe kusubiraho mwakiriya kigo, mbabarira unshakire cyangwa umfashe mu gushaka, kuko mbona utabyitayeho. Umfashe mu gushaka bariya abantu babuze, Claire na bariya babuze babiri, bagaruke mu kigo, bagarurwe mu kigo aho baba bari hose. Nibamara kugarurwa rwose system izahita iba kuri aho wari wayipanze. Ariko mu gihe ibyo bintu bitaraba,
utaramira ko uzajya kwiga hanze, utaranyemerera ko abo bantu uri bumfashe tukababona bakinjira mu kigo, ntabwo bari abantu ushobora gutuma batuza ngo bamere neza kandi bagenzi bo bacitse ntazi icyo bagiye kubakorera, wasanga bose ari umupango bapanze. Ntabwo rero bagomba kwishima, ndabirahiye. Ubwo Paul yarababaye nyine, ariko nta kindi kintu yari kubikoraho. Nyine nyina yabonye ko yamaramaje kandi atangiye kumwinjira mu kumukontorora ku rwego rwo hejuru. Ubwo ngubwo Silas nyine Dr Silas yaraye nawe yimura Divine ndetse na Gaston, gusa nyine ntiyari yamenye ko nawe yakurikiwe, ko ibintu burya bitameze neza. Ubwo yaragiye baricara nyine barasangira, bajya muri ya nzu nyine, baraye bagenda bicara muri ya nzu, bagezemo nyine baricara baraganira, abereka inzu, abereka blueprint cyangwa se igishushanyo cy'inzu barimo, ababwira ko aho bari hari umutekano utameze neza, ko aho ngaho yifuza ko ariho baba bari kandi ko nta kibazo kindi gihari. Ngubwo ntabwo yari azi ko yakurikiwe. Baraharyamye baraharaye nyine. Ku munsi nyine ukurikiyeho muzehe nyine azinduka ajya mu kazi bisanzwe, ariko nyine Paul ntabwo babonanye uwo munsi. Paul rero yagiye kwa muganga nimugoroba, nyine agiye kureba muzehe, asanga muzehe ntabwo ari kwa muganga, ariko nyine ajya kureba nyine Divine ahantu ari, ndetse na Gaston agiye kureba muzehe nyine ko aho basanga hahandi, ko Paul ntiyari yagize amenya yuko nyine muzehe yabimuye, ntabwo yari yigeze abimubwira. Ubwo agezeyo umukozi amuha nyine urupapuro, amubwira ateka agapapuro nako muzehe yampaye, yambwiye ngo nyine ngo nze kukaguha, nta kindi kintu yambwiye. Ubwo yaramubwiye ati none se ba bantu babagamo hano barahari? Umukozi aramubwira ati oya ntabahari. Nyine muzehe yarambwiye ngo waka agapapuro nuza, ariko ntabahari, nta muntu nyine uhari. Nuko bimeze. Noneho muzehe hasigaye abahariye. Ejo bwashize yari yaharaye, ati n'uyu munsi ubanza ari buharare simbizi nyine, ariko nyine ntabwo baraha bose yarabimuye. Ati okay nta kibazo, ubwo ngubwo reka njye kumureba niba ariho yagiye, tukazana urwo rupapuro turebe. Paul yarabwiye umukozi ariko atazi neza aho muzehe yagiye. Yafunguye urupapuro rero, urumva yari ari mu modoka ye, noneho afunguye urupapuro abona mu adresse ariko handitseho ngo inzu ya mbere, inzu ya Nyayo. Ubwo yahise akurikira izo adresse, yaramenye ko nyine ubwo ngubwo ya nzu metere nyine Donasi yari yamubwiye, yari yababwiye bakayibura kubwo ari aho iherereye. Aho nyine niho yagiye, yafashe inzira ajyayo, ajya kureba nyine ko muzehe hariyo, ariko hari kure cyane, ntabwo nyine yari guhita ahagera. Ubwo ku bitaro kwa muganga muri uwo mugoroba hinjiye umukobwa, yinjira mu biro, yica iserire yo ku biro bya Dr nyine muzehe Silas, aze ajya mu biro bye. Bari batangatanze nyine bazi ko muzehe bari bumufatishe, kubera ko bari bamaze kumubura kandi no ku nzu bamubuze. Ubwo mukobwa nyine yagiyeyo, agezeyo nyine yinjira mu biro bya muzehe. Ubwo urumva nyine muzehe yari yatashye, ntabwo yari ari kwa muganga. Urumva Paul nawe yari yagiye kumureba hahandi yajyanye Gaston ndetse na Divine. Ubwo muzehe urumva nta wari mu bitaro. Umukobwa umwe rero yasigaye nyine ku bitaro, ariko nyine yahinduye imyenda yose, yica iserire, yinjiye mu biro bya Dr Silas, maze atangira gushakura, atangira gushakisha ibyangombwa, atangira kureba mu byangombwa bya Dr mu tubati, mbese nyine wagira ngo hari iperereza arimo. Ubwo ngubwo muri iryo joro Paul nawe yashakishije ahantu hose yahuriraga na muzehe, ashakisha ahantu yamubona, ariko nyine aravuga ati buri ikintu cya mbere ni ukujya kuri iriya nzu. Paul yafashe urugendo nyine akomeza ajya kuri iyo nzu, areba ko nyine ariho yasanga muzehe. Mu rugo iwabo Paul naho rero mama we nyine Virginie, wa mugomekazi, yari ari kureba televiziyo, ariko abona mu iryo joro nyine abona metere Donasiye, abona umusaza asohowe muri gereza, yambuzwa umupaka nyine azanwa mu gihugu. Ariko Virginie nyine abibona kuri televiziyo, bombi baba bari kureba, we n'umugabo we nyine baba bari kureba televiziyo, maze amakuru nyine yavugaga ko uwo mugabo nyine
asubijwe mu gihugu cye, ariko ko asubijwe mu gihugu cye mu buryo bw'umutekano. Arebye rero bitewe n'uko we yabonye uwo mugabo afite amakuru kuri we, maze ariruhutsa aravuga ati ndabona mbohotse. John aramubaza ngo uravuze ngo hoya na sorry nyine ndabohotse tu. None se bimeze bite sheri, ubohotse iki? Toya uriya mugabo urareba, uriya mugabo tuwe mugabo. Ati se ntabwo uri kureba n'amakuru John? Toya narebaga muri iyi dosiye y'iyi hoteli bari kuvuga ngo nta imisego ngo ifite ikibazo, ngo tugomba gutumiza indi misego, ariko ndabona imisego ikimeze neza. Nibyo narindi kureba raporo y'imisego bampaye hafi imisego hafi 100 ngo bagomba guhindura, nibyo nareba. None se niba icyo ubonye? Inkuru ivuyeho kuri televiziyo ni umugabo witwa Maître Donatien, ariko ndabona yarasigaye yitwa ngo Theoneste, ariko abantu nyine yagaruwe mu gihugu. Ninde se uwo nguwo? Benshi ndabikubwira, nzabikubwira nimenya neza ko namenya ahantu afungiye, ubu nicyo ngiye gukurikirana. Ejo mu gitondo ahubwo nzajyayo kanywera akantu rwose, ubwo kankuzanire dusangire. Ubu ngubu ibyacu rwose turabohose ku rwego rwo hejuru. John ntabwo yabaga azi ibintu Virginia ari kumubwira, ariko nyine yarabyihoreraga akikumira mu kazi ke. N'umugabo utaritaga ku bintu ku rwego rwo hejuru cyane rwose. Ubwo Paul yari yakurikiwe, ubwo atazi ngo yakurikiwe nande, umenye ko yarasigaye akurikirwa n'abantu nawe ubwo atazi. Yakora yari yaramenye ko yakurikiwe na nyina cyangwa se abarinzi ba nyina umunsi umwe, ariko noneho ubwo ho yari yakurikiwe. Uribuka ko noneho yari no mu modoka ye bwite, kandi yarizwi n'abarinzi ba mama we cyane. Ubwo nyine dogiteri nawe yari yagiye kurara hahandi ba Gaston nyine ndetse na Divine bari kugira ngo nyine bamenyereze inzu, ariko ari no gushaka uburyo akuramo impapuro z'ibyangombwa zagombaga kurengera Antoinette wa mwana, kugira ngo bamenye neza ukuntu ibintu bimeze. Kumbe ntibari bazi ko Antoinette asigaye ahamagara aho ba Gaston baba kuri rwa rugo bakavugana. Antoinette rero ntabwo yarahamagaye, noneho abura umuntu umwitaba, abura ahantu, aruhamagara phone ikikuraho, atangira guhangayika. Aho yarari atangira kumva yuko Gaston na Divine batameze neza, biramucanga. Nawe muri iryo joro abura ibyo afata, abura ibyo areka, yumva ko noneho agiye guhamagara kwa muganga, nubwo muzehe yari yaramubujije kuzigera ahamagara kwa muganga. Ubwo ngubwo nyine aho muzehe yarari ku nzu, nawe yari gusangira agacyayi, n'ubundi bari no kurya, bari kwishima cyane, ari kumwe na Divine ndetse na Gaston, bari kubamenyereza ya nzu nyine. Bumva abantu barakomanze, ariko ntibabyitaho. Ubwo Gaston arabyumva, ariko arabyihorera. Ayumva rongeye barakomanze, bari no gukomanga cyane, ntibaza ibiri kuba. Abwira muzehe ati ariko hari abantu bari gukomanga. Barakomanze, bakomanga inshuro hafi 3. Ubwo ngubwo bari hahandi kuri ya nzu yo kwa Maître nyine, harimo muzehe, harimo Gaston ndetse na Divine. Maze muzehe arababwira ati rero ubwo ngubwo niba ari abantu bari kunshaka, mwebwe murebe uburyo mutabyitaho, ariko mushaka uburyo mureba aho muraba mugiye. Ubwo reka ndebene n'abo bantu. Muzehe arasohoka. Muzehe nyine yasize afungiranye Divine ndetse na Gaston kuko byari bisanzwe nyine, ariko asiga blueprint cyangwa se igishushanyo cy'iyo nzu hejuru nyine ku meza. Maze asohoka ajya kureba nyine abo bantu bari kumukomangira. Ubwo Paul nawe yari gushakisha uburyo nyine yihuta agere kwa muzehe, maze abashe kumubaza uko ibintu bihagaze ndetse n'icyo bagomba gukora kuri iyo nshuro, uko ibintu byari bimeze nabi cyane. Ubwo ngubwo noneho Paul nyine urumva ko ibintu byari byamucanze. Paul yahingutse nyine n'imodoka akiri hirya, ariko abona nyine hari imodoka ziparitse kwa muzehe zitari kwaka, ahita azinya amatara akiri kure y'imodoka, aragenda. kandi nawe yari yakurikiwe. Ageze kwa muzehe nyine abona muzehe Sirasi ari gushwana n'abantu bashaka kumufata ngo bamufunge, maze nawe ahita nyine ahagarika imodoka, ariko arabitegereza. Abona bari kujujura, abona bari gushwana cyane. Ubwo wa mukobwa nawe wari mu biro byo kwa muzehe Sirasi nyine yumvise telefone isona, fixe niyo mu biro bya muzehe, arayitaba.
maze kumbe ni Kerere wari uhamagaye, kandi muzehe yari yaramubujije kuzigera ahamagara iyo telefone. Umukobwa nyine yahise yitaba telefone amubwira ko ari sekreteri cyangwa se umunyamabanga nyine wa muzehe cyangwa dogiteri nyine Sirasi, akaba yari yamubwiye ko nihagira umuntu uhamagara ari buze kumwitaba. Ubwo ngubwo yaramubajije ati none se witwa nde? Ati ni Kerere. Yari yambwiye izina Kerere koko. Ati none se urahagana he? Kerere nyine baravugana, mubwira ko nyine ahantu ari atameze neza. Umukobwa aramubwira ati rero njyewe nyine dogiteri yari yambwiye ko uri buze guhamagara, ariko ari kumbwira ngo nagufasha nyine haramutse hari ikibazo ugize, tubwo rero wambwira nkaza nkagufasha. Kerere yumva nyine ageze igishyika, ariko ntiyabyitaho nyine, ahita amuha aderese z'ahantu ari, amubwira ati waza ukamfasha rwose, ndahangayitse, izindi telefone ntiziri gucamo, waza ukamfasha. Yizeye wa mukobwa, ariko nyine yarategereje ngo amugereho abe yamufasha, amubwire ibiri kujya mbere. Ubwo nuko Kerere yizeye umuntu atazi ngo ni muntu ki. Nyine byarakomeje. Ubwo ngubwo Paul nawe yakomeje nyine kwitegereza neza, abona umwe muri ba bagabo yari yabonye kuri gereza bahagaze hahandi Toneste cyangwa se Maître Donatien yari afungiye, abona ari muri abo bagabo bari gushaka gukubita muzehe Sirasi. Yabonye bari gushwana cyane, abona neza ibintu birakomeye. Maître Donatien nyine yari yababwiye yuko aho ngaho ariho hari amadosiye yose y'ibintu bazabona byose bijyanye na Kerere ndetse n'umuryango wa Antoine ndetse na Anastase. Ubwo ngubwo urumva yuko nyine Paul yari afite igishyika ku iyo nzu, yari amaze kuyibona noneho ayigezeho, ariko nyine yasanze muzehe ari ibibazo, mbese ibintu bitameze neza, byifashe nabi cyane. Muri ako kajuju nyine, muri uko kujujura, muri ibyo bintu, kavura kari kugwa, yabonye wa mugabazi nyine wo mu gihugu gituranye ashwanye na muzehe neza aramufata. Muzehe nawe ahita amufata, ahita amukubita urushyi. Uwo mugabo ahita arasa muzehe amasasu 2 yo mu mutima. Muzehe agwa gutyo, muzehe barapfuye, kubita hasi atyo abarapfuye. Ko Paul yahise arebana na wa mugabo, ahita yatsa imodoka, ahita yirukanka agana aho Kerere ari, kuko yabonaga ibintu byose bimeze nabi, ibintu byanze, ibintu bitameze neza. Nyamara kuva kare yari yakurikiwe kare, atazi ko akurikiwe. Ubwo mu kwirukanka mama we yatangiye kumuhamagara, gusa kubera nyine kwirukanka cyane ntabwo yiteze yita ku call cyangwa se kuba mama wari kumuhamagara. Ubwo umukobwa utazwi nawe wari kumwe nyine n'abarashe nyine muzehe, yari ari kwerekeza ahantu Kerere aba, ari naho nyine Paul yaganaga. Ibintu byari bimeze nabi. Ubwo urumva Kerere yari agiye gufatwa, noneho Paul nawe agiye gufatwa. Ubwo umukobwa utazwi nawe wari kwa muganga yari yafashe inzira agiye kureba Kerere. Ubwo Kerere nawe yarahamagaye atabaza nyine ngo bamutabare, ngo baze bamwiteho. Ubwo umukobwa yari agiye kumureba, nyamara ahantu Kerere yari ari hari ahantu hafunzwe, hari ahantu hibanga, nta muntu n'umwe wari uhazi uretse Paul na muzehe. Ubwo Paul abonye ko ibintu byanze nyine, urumva nta kindi yakoze, yahise agenda ajya kureba nyine Kerere ahantu ari, kugira ngo abe yamucikisha, kuko yabonaga kwa Gasita abantu ntibari bagihari. Aho yari agiye kureba ntabwo bari azi ngo bimeze bite, muzehe bari bamaze kumwica. Ubwo nta kindi yagomba gukora, yarabonye mama ari kumuhamagara, ahita yirukanka nyine ajya kureba Kerere ngo amucikishe. Yabonaga ibintu byafashe indi ntera. Ubwo ngubwo mu muhanda nyine jugujugu, ubwo abantu 2, imodoka 2 zimaze guhitana muzehe, zaziri kwiruka kuri Paul kubera yamaze kubona amasura y'abantu bishe muzehe. Ubwo umukobwa nawe ari kwerekera ahantu Paul ari kwerekeza, kandi Paul nabwo yari yakurikiwe guhera kare n'abandi bantu nabwo bamukurikiye. Ubwo bose izo modoka zose zazikurikiye Paul agiye kurokora Kerere. Umukobwa nawe ava ku bitaro yerekeza aho Kerere yarari. Ibintu rero byari byayogayoze. Ubwo David yari amaze gupfa, muzehe yari amaze gupfa. Ibyo ni ibintu byose Paul yari ari kwibaza, kuko abantu bishwe bangana batyo, abantu nawe bakomeje gupfa. Ntazi ahantu Gasita ari, ntabwo yari azi ahantu Divine yari ari, uretse kumva ngo niho akeka ko bashobora kuba bajyanwe. Nta kintu nyine yari yizeye neza. Muzehe yari amaze gupfa, bapangaga ibintu byose.
ibintu byose byari bisubiye irudubi. Ese biragenda bite? Ese birarangira bite ko Muzehe hapfuye? David wari inshuti ya Paul ko yishwe nawe. Ubu ngubwo Divine na Gaston we biragenda bite ko nabo bumviye urusasu hanze? Ese Claire warakirate kurwo yihamagarije nyine rumuziye, nyamukobwa yahamagaye kubwo nawe amuziye. Ese ibintu biragenda bite? Ntuzacikwe rero n'igice cya 6 cy'iyi nkuru, amarira ndetse n'intsinzi cyangwa se intsinzi mu marira. Nge nitwa Tiyunsanze rero ndagushimiye cyane, mukunda Imana n'abantu, mugira impagarike n'ubugingo. Ciao ciao rero, bye, kandi ndabakunda cyane kandi muri imfura, kandi mukore subscribe kandi mukandi like, munatere comment. Nongeye kubiseguraho nyine kubera grippe, ariko nyine nta kundi byagenda. Igice cya 6 nacyo kiraza vuba. Ciao ciao, I love you more. Kubera ko wakoze subscribe ndagushimiye, kandi nawe ikanzu ubu urakoze cyane. Iki ni ikiganiro The Facts cya Yep Media, njye nitwa Tiyunsanze. Ciao ciao, nakagaruka.